ni mu masaha 12 ngiye kumva numva umuntu arampa telefone irampamagaye y'undi muntu barambira ati hano ni kuri station ya police atureba ukuntu waza kuzanira ature umudamu warambere ndavuga ati atureba ukuntu uza kumuzanira ikintu cyo kwirosa ati kubera yuko barafunze bafungiye hano saa 5 ziragera za manywa saa 6 saa 7 saa 8 bibaye saa 9 najya mpamagara telefone nkumva nticamo noneho nanjye ndarakara nahise mfata moto iva mwiryo jo rya bishyamba riva reba rirashyamba ryose ugenda ngenda kuri moto ntego motari cyo gihe yari akiri na make ati kuko iri ya dosiye irakomeye iya dosiye ni polisi irimo iri imirega shumva najyaga mbaza mama nkamubwira ati ako mama ubu nta muntu ukomeye muziranye ahubwo se kugira ngo byarangire ako ariko nabwo ntago nabyakiriye ko akimbwira ati ndagukunda iyo ibintu bikomeye bigeza aho ubona mu marembera birangiye buri Imana irakora giye mu aho imbaraga z'umuntu zirangiriye izi Imana ziraboneka ubuzima bwanjye nagiye mbona imbaraga z'Imana mu rwego rukomeye numva ko aho hantu hakomeye ni nko mu gihe cy'Abayuda hamone yagiye gusaba Mordekai hari abantu bari bazanywe n'abakoloneli bazanywe n'abantu bakomeye bakabazana mu mamodoka noneho mu mutima wanjye ndavuga tumva mana njyewe rwose umuntu nabivuze mu mutima wanjye nta muntu nabiganije ariko igihe cyose nahoraga mbibwira Imana ndayibwira ati uwo muntu iryo joro naraye ngenda hari umumotari waje kunywa na moto uwo mumotari yanywa gitabi agira gute tugera ahantu aparika moto aragenda arambwira ati njye ngiye kwinywera byeri byari mu ijoro nka saa yine narangije nyine ndavuga ni nta kibazo naraye mwiryo joro aho naraye nsenga mvuga ati Imana ubu wankorera igitangaza ko wakampaye mama nta ruhara bigizemo nta ukomeye rwose namanutse nimaze kukikura ariko nkumva mfite ikimwaro sinzi uko babigenje arambwira ati ariko ibintu by'amahane uri muteza ni ibiki ariko gihe urumva nari uwo mwana ubu ngaho mu cyaro nyine uraho udafite umuvugira ku buryo umutima wanjye ubundi wari waramufashe umugeri subwo nabyita iki nari naramugize nk'ikigirwamana akambwira ati ibintu rwose byambayeho nanjye sinzi byari byakarira nanjye nkajya abapolisi bakumirwa akavuga ati ariko se aba bantu ibintu byabo nabyo birasekeje pe bakunzi b'abaragwa Family TV turabasuhuje mu izina rya Yesu mugira amahoro aho muri hose uyu ni umwanya mwiza tubonye tugarutse kugira ngo tugire icyo dukora tugira gutya rero tugatumira abatumirwa kugira ngo badufashe kuganira ijambo ry'Imana byinshi turushaho kunguka no guhembuka mu bugingo hanyuma tutarinjira muri byinshi reka tubanze dusuhuze abantu bose bari mu gihugu cy'u Rwanda turahera kuba Kigali abo mu mujyi wa Kigali turabasuhuje mu izina rya Yesu abari mu majyepfo mu majyaruguru iburasirazuba n'iburengerazuba turabasuhuje by'umwihariko ndasuhuza abantu bari mu Rwanza Isave n'abari Icyarwa no mu Irango ndabasuhuje cyane nimujye mubona ibi biganiro ni byiza cyane mujye mwumva ko twabibutse hanyuma natwe mugerageze gukora comment tubabone dukomeze kubana mu buzima bwiza hanyuma murabona ko dufite umutumirwa rero reka tumuhe umwanya adusuhuze mwiriwe neza mutumirwa wacu yes nashimye amakuru mumeze mute turamuhoro turashima Imana karibu wakwibwira abagukurikiye kugira ngo tubone gukomeza haleluya amen Yesu nashimwe amazina yanjye bangita Marie Rose Mama Mahoro izina ry'umugisha ni Mama Mahoro ndi umubyeyi mfite umutware n'abana ndashima Yesu nanjye ndi umwe mu bo Yesu yagiriye neza biragaragara rwose
Nejejwe n'Imana mu mutima wanjye rero kuba ngeze hano kuri kamera z'abaraga Family TV ntago ari ubwa mbere turasanganwe nsanzwe n'uyu munsi nagarutse. Imana iguha umugisha mwinshi. Hanyuma tutarakomeza ngo twumve icyo utuzaniye icyo umwuka w'Imana guhaye nagira ngo mbanze nakira abantu mbanze mwire umuntu utarakora subscribe kuri televiziyo y'abaraga Family TV wakora subscribe ugakanda ku nzogera kugira ngo uje ubone ibiganiro bikugerere ku gihe bikugerereho ku gihe. Hanyuma ndabanza nihanganisha abantu bitameze neza birashoboka cyane ko wareba iki kiganiro uri mu bitaro uri mu buzima bugoye ukuntu uyu munsi bitameze neza ariko wihangana ukomere ejo bizagenda turi mu isi ihindagurika buri munsi. Uyu munsi bishobora kuba bitameze neza ejo bikagenda icyo nakubwira ni ukwihangana mu buzima. Nawe rero uri kureba iki kiganiro umeze neza ni byiza cyane reka dukomeze dukomezanye mukurikirane twumve icyo umukozi w'Imana atuzaniye agaseke agiye kudupfundurira. Rero ni byiza kandi ni by'igiciro ko abavandimwe batura n'abahuje mu mutima reka tumusabe kugira ngo akomeze mbere yuko akomeza reka musengere mushyire imbere y'Imana hanyuma dukomeze n'ikiganiro cyacu. Mwami Yesu ndagushimiye kuko uri kumwe natwe. Uyu ni umwanya mwiza twinjiyemo wo kugira ngo tuganire ibyo umwuka w'Imana yashyize ku mutima w'umukozi w'Imana. Ndasenze rero kugira ngo bane nawe mushyize imbere y'Imana kugira ngo ibyo avuga ntaba ari we mwuka wera bane nawe cyane kandi ubutumwa ashobora gutambutsa nibugera ku mitima ibabaye nibugera ku mitima ikomeretse mwami imitima uyivure. Ntabwo ijambo ryawe ryarizira ubusa ntabwo ijambo ryawe ryagenda ubusa ndagira ngo ijambo ryawe ribe imbuto itabora mu mitima y'abantu abazakurikirana iki kiganiro n'abari kugikurikirana none mwami kizabahindure kigire urwego kibakuraho n'urwego kibagezaho. Umukozi wawe agiye kukuvuga Bibiliya iravuga ngo utambira Imana ishimwe abayubahiriza. Nawe ubwo agiye kuvuga ishimwe ryo mu kanwa ke akavuga ibyo washyize ku munwa we Uwiteka we ubane nawe kandi umushyigikire ukuboko kwiza kw'Imana kubane nawe. Urakoze kumusiza amavuta ngahereka ibyo ushima n'ibyo ushaka bikomeze kubaho abwire abanyarwanda abwire isi yose Uwiteka wo ukora umurimo ukubishaka. We n'umuntu agiye kuvuga ari ku mwuka wera abasha gukora ibikomeye mu mitima y'abantu abasha kwemeza abantu umwuka wera abane natwe kandi abane n'uzumva iki kiganiro wese ni mu izina rya Yesu misabye nizeye urakoze amen. Karibu umukozi w'Imana. Murakoze cyane Yesu naba umugisha. Imbere ya byose nshimye Imana kongera kugaruka kuri izi kamera z'abaragwa Family TV nishimwe rikomeye. Ndumva umutima wanjye uranezerewe. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Dusanzwe tubana ijambo ry'Imana mu guhimbaza Imana. Nibyo. Ariko uyu munsi numvise nabaho ubuhamya kugira ngo tujye tubana tuziranye hari igihe umuntu ahora azavuga akavuga ati se uyu muntu ni muntu ki uhora utubwira. Ndagira ngo mbibwire mfite ubuhamya bwinshi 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 cyane butandukanye ntabwo nababwira bwose ngo burangize. Ariko kubera ko nshaka kuzabibwira tukajya tubana tuziranye nagerageje kugenda nzajya ngenda mbucamo ibice ibice n'ukuri kugeza igihe nyine muzagenda mukorana n'umuntu muzi mukamumenya. Imana ishimwe rwose. Muzagenda mutwereka ko mudukunda ko mwabikunze ko byabaryoheye tuzajya dukomeza kugenda tugira gute tubategurira ibindi. Njyewe rero muvugana amazina banyita Mariro zaguma mpora nkuko nabivuze ndi umubyeyi. Ubuhamya ngiye kubaha ngiye kubaha ubuhamya bujyanye nuko Yesu yampamagaye nuko nakijijwe. Njyewe rero ndi umwana mutoya mfite nk'imyaka icumi nabaye muri famiye y'abantu bakishijwe b'abapantekote. Urumva famiye yanjye mvukamo ni abaprotestanti bo muri yari ariko nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na kane nabaye muri famiye y'abantu b'abarokore bakishijwe bo muri ADPR. Urumva nari mfite imyaka icumi
birumvikana ndahabanda harerwa umwaka umwe ariko bakunda gusenga nanjye ndabikunda ku myaka yanjye 11 mba ndabatijwe muri ADP nabatijwe hariya inyarugenge yarabitaga mu gakinjiro ubwo urumva nakijijwe mu gatsata ahantu harambuyita mu rubono bano urarusengero rwa rubono no batararwubaka hari ikibanza tugenda tuhabyinira hari korari yitwa Gasaremu yajyagiza kuhavuna nanjye ndi mutoya muri korari y'abana nyine tuhasengera turabana ubumva ku myaka 11 twarasengaga tukabyina ariko urumva umwana bataramenya ngo bimeze gute banangije barambatiza ku myaka yanjye 11 ariko mukumbatiza ntabwo nigeze ndyigaburo narabatijwe bita bimera nkaho birangiye by'ikirokore mita ako kanya mera nkubiseze sinagiye kwigaburo sinanabikomeje haciye nk'icyumweru cyangwa bibiri urumva nari ngeze mu myaka yo kugimbuka nkajya numva nshaka kwambara agakabutura nkashaka kwambara utwenda tugufi ngashaka kwambara utuntu tw'amasaro ku maboko kwiyogoshesha agapenke ibyo bintu nkumva biranyoheye nkumva ndabikunze ariko rero akaba atari umuco w'abarokore abapantekote nyine ibyo bakaba batabyemera noneho rero abama b'abadiyakoni bakuze bakajya baza bakamugura bakambwira ati rero na muntu w'umurokore w'umukobwa ukijijwe wambara gutya turambara tukwikwiza nitwambara amasaro nibiki byose ariko nkumva birambangamye ndavuga nti rero giye bibintu ndabona nta biva ubundi se kuba nakwambara gutya bihuriye hehe n'agakiza ko numva nkunza Imana niyambariye akagakabutura cyangwa kashipo kagera hangaha niyo pege nka iyo gushesha nayo masaro nka yambara bitwaye iki ariko niyo doctrine niyo mahame nyine niyo discipline yabo kandi nari nariyemeje kujya ariko kubigenderaho biranani abinani ndavuga ndivumbura ndavuga noke inzabahereza nibyo byabo by'ikirokore nzakivamo niyo mpamvu nyine ubwo kuva icyo giye kuri iyo myaka 11 urumva nagiye kwiga muri secondaire ibyo iby'ikirokore deja narabiparitse mpita numva binamvamo guhera ubwo birarangira primaire ndayirangiza primaire nayo igihe hari ku Kimisagara niho nayigiye primaire ndayirangiza maze kuyirangiza ndatsina njya kwiga muri Saint-André nahise imyaka ibiri wa mbere n'uwa kabiri ndangije maze iyo myaka ibiri umwaka wa kabiri ari kurangura kuko nakoraga urugendo runini rukomeye kuva navaga mu gatsata aho mu rubonobono nababwiraga nkajya kwiga inyamirambo ngenda n'amaguru nkagenda mu gitondo nkaza kongera kugaruka nimugoroba kubera urugendo umunaniro n'ibiki byose nkagera mu rugo nananiwe ku buryo kwiga nameraga nk'umuntu nyine wirabitse kwiga bikananira kubera umunaniro kubera urugendo nyine kandi birumvikana Saint-André bacumbikiraga abahungu gusa ntabwo abakobwa bagiraga amacumbi nuko mamubyeyi wanjye rera birebye mu wa kabiri naratsinzwe cyane ngira amanota makeya biba ngombwa ko bansibiza n'umubyeyi wanjye ravuga ati rero ntago uyu mwana azigira muri uyu mugi ngo bikunde umubyeyi wanjye rahitamo kunshakira ishuri njya kwiga hano bite musebe ya aho bitaga mu bishyiga ku kigo cyabishyiga imusebe ya niho narangirije turonko mpigo wa kabiri mpiga no wa gatatu ndatsinda ngira amanota meza nza kwiga mu karubanda urumva iby'ikirokore wapi na habari ngo nabirangirije hahandi wabisize aho ngaho nabisize hariye ndiga secondaire ku karubanda ndayirangiza ngira amanota meza anshobora no kujyana anjyana muri kaminuza kuko naratsinze cyo gihe hari haciye igihe kinini muri sosiyare ku karubanda abantu promosiyo yacu ngira ngo barabize hari haciye nta bantu babona amaburuse yo kujya kwiga kaminuza ariko twebwe kuri promosiyo yanjye nibwo ku karubanda abantu muri sosiyare twabonye amaburuse menshi nanjye mbigiriramo umukisha mpita mbona buruse izanjyana kwiga muri kaminuza ariko twategerezaga harya n'umwaka umwe cyangwa nibira ashaka kuba ari umwaka tukazabona kujya muri kaminuza muri icyo gihe cyo gutegereza rero umva habayeho igihe cy'ubushomeri umuntu abaho mu buzima bugoye kuba utari bubone ibikoresho ari ibintu bigoye urumva iyo umwana ajya kwiga muri secondaire bipevera bakamuha amabuna ariko iyo umaze gushomera uri hanze nta kantu ubona urumva biba bigoye twagiye muri gahunda yo gutangira gushaka akazi njya gushaka akazi Inyamagabe ko akazi kuno nyine ba prying urumva narindangije se birumvikana rero aho ngaho nahabone igitangaza gikomeye ngira ngo mbabwire imbaraga z'Imana nabonye muri uko kujya gushaka akazi nagiye ngiye gushaka akazi bari batanze itangazo n'uyu mushinga wa Global Fund warimo wangaje abakozi
bashakaga abasosiyali ko ngiyewe muri manite niza action sociale none ubwo nanjye ndafrayinga ntanga ibyangombwa ariko ku munsi wo gukorera ikizamini ndabyibagirwa tuzakora kuwa gatanu nge ngenda kuwa kane ariko byari umugambi w'Imana ngiye kuwa kane mpageze mwabona abantu nabo baje gukora ibizamini ndavuga ati se byahagenze gute ko nta bantu baje gukora ibizamini barangije nyine uwo mugabo twari twahura arambye ati ntabwo ibizamini biri uyu munsi bizaba ejo nanjye nzakora ejo tahubwo ubu ngo barimo barajonjura amadosiye bareba abantu batashyizemo amadiplome batashyizemo ibyangombwa byose bari basabye amadosiye yabo barimo barayarojeta kugira ngo batazakora ibizamini umutima urankubita bitanibwa ko nanjye diplome yanjye nayo nigeze nshyiramo ngira ubwoba ndavuga tubuse kuko ndabigenzana ariko nigira inama mpitaniro kan ko nagiye nabaga nabwo inyamagabe hariya mu mugi mu mudugudu muri famiye nyine ni famiye nabagamo nuko mita ngenda mita nzana diplome yanjye ndaza nicaraho ngaho hari umugabo w'umusaza sinza amazina ye niwe wari mukora ibyo bintu arangije arasohoka arambwira ati yewe wa mwana we turashaka iki ko wicaye aho ngaho kuva kare ndamubwira ati nyine ati nibutse yuko muri dosiye zanjye ntigeze nshyiramo diplome kandi ejo tuzakora ibizamini umusaza araseka aravuga ati ariko se wa mwana uri muzima niyo wakererewe kudepoza habura isaha yarenze niyo harenze iminota dosiye ntibayifata none wowe ikizamini kirejo mbuje kuzuza dosiye tubwo se ibyo bintu numva bishoboka ati ntago byakunda ndamubwira ati koko wamba bari woka byara ati ndabizi ko ntazakabona ariko mpa mahirwe ndamwinjira mpa mahirwe uyinshyiriremo nzagende ngerageze sinzakaba nukureba uko bakora gusa umusaza aravuga ati ntago iryo kosa narikora ntago byakunda asigaho ngahajya muri poza ajya kurya aragaruka rugira asanga ndacyayica tari kuracyicaye hanga wa mwana ati watashye ko ibyo bintu uri musaba bidashoboka ndakomeza ndahicara sinzi ukuntu yongeye kukubita ijisho arongera abona ndacyahicara avuga ati wa mwana we urashaka iki ndavuga ati wokabyare wambabariye njyewe sinzakabona ndabizi ariko mbabari uyishyiriremo diplome yanjye njyewe nzagende nkore na nimenyereze ndebe uko bakora ndebe uko babaza nkorera icyo ngicyo cyonyine umusaza ubwo nyine n'Imana yamukoreyemo agira impuhwe arangira avuga ati ngaho yisane ndije ati harya witwa ndamubwira nasanze na dosiye yagiye ari mu byo bari bakuyemo turareba nyine aho bari bashyize ibitujuje ibyangombwa zo n'imbabazi z'Imana kabisa mu mugambi munini promi tuyishyiramo mu gitondo ndasanje nje gukora ibizamini ariko nyine naravugaga ati subu akazi nakabona numvaga kubona akazi numva simbize nkumva simbyumva najyaga mbaza mama nkamubwira ati ako mama ubu nta muntu ukomeye muziranye kuko tuza gukora hari abantu bari bazanwe n'abakoloneli bazanwe n'abantu bakomeye bakabazana mu mamodoka tukaza gukora ibizamini nyine baherekejwe mu modoka zikabasigaho ariko gihe urumva nari uwo mwana uwo ngaho mu cyaro nyine uraho udafite udafite umuvugira ubu ngubu koko urumva nta muntu muziranye ku buryo ushobora kumvugira bakampa akazi mama kambwira ati wapi naba ngiye kukubeshya nta muntu ukomeye tuziranye ariko ati icyo nakora ni ukugusengera ati nkabigusabira imana yabishima akazi kakabona ngo ndamubwira nisengera nanjye nkomeza kugira gute nkomeza kwinginga Imana mu mutima mwavuga ati Imana wambabariye ukampa aka kazi ariko nareba abantu twaje gukorera akazi urumva njyewe nari nkiri umwana nkiri umukobwa ndi umujeni ariko noneho wareba harimo abamama bakuze wenda banganaga nk'uko ungana iki gihe harimo n'abakuru cyane harimo n'abasaza harimo abantu bubatse ngo nanjye ndavuga ntumva mana aka kazi ndagashaka ariko byibuze nanjye ntabwo ngiye kugaburira abana nabareba nkavuga tubu na mama ari we waje kugasaba na niwe bakagaye busengiye ko naragera n'umwana nareba abo bamama nkumva nyine mbagiriye impuhwe ndavuga ati yewe reka mpe gukora ariko sinzi ko Imana yakampa uko numvaga njyewe atari njyewe Imana yahitamo kuga nuko birangiye rero tujya mu bizamini turakora Mana yanjye baduhaye ikizamini nakoze ikintu bita ikizamini byari ibibazo ibyo bitatu urumva umwana ukirangiza secondaire nani nkiri ifite fresheri mu mutwe mfata mu mutwe ubundi twebwe mu basosiyali abize igisosiyali barabizi turangwa no kuvuga tugira amagambo menshi iyo usubiza tekinike yari uko uvuga ugasubiza ariko kugira ngo ukumve ku muntu ukamuha n'urugero kugira ngo umwumvishe ko ibyo bintu koko uvuga ubizi
urumva byari ibintu batubazaga ku bintu bijyanye n'uburyo ki warinda umubyeyi yarinda yakwirinda kwanduza umwana ngo no umubyeyi wenda ubana n'ubwandu ni gute warinda umubyeyi kwanduza umwana mu gihe amutwite nibijyanye na kanseringe ku muntu basanze yaranduye n'izina ama wamugira ese uwo bapinyi bagasanga ntarandura we wamubwira iki Nenera kure stage yanjye ku Kabutare ibyo binene narabikoze mu mbizi n'igitabo cyanjye ubanza niba ari cyo navuze usimbyibuka neza ariko ni ibintu nari narakozeho mbizi bambaza rero ibintu umva naragusubirije wa muntu w'Imana we nsubiza page mu kibazo kimwe nagikiraga kuri page nyine wumvaga cyumvikana nk'umuntu akagenda ashyiraho uturongo turongo ariko jyewe ni natire nashyiraho narayisobanuraga ngatanga n'urugero ndasobanura neza ibibazo ndabikora mbikora neza bigenda neza hanyuma barakosora twari gukore kiri tugakora na interview birangije ndabyibuka baje kutubwira amanota ku mukora ari mu kagoroba mukabwiga kuri aha batangiye kwijima ariko ukabona ko interview tutaza kuyikora baravuga ati rero ntahage interview uyu munsi ribuze gukorwa ahubwo interview turayihora turaza kubara amanota yibyo mwanditse ariko navuye kuko namvuga iki kizamini ndagikoze nubwo batazakama numvaga mu buzima bwanjye umuntu adashobora kubona akazi Imana itamuha akazi adafite umuntu umushoreye kuko numvaga ko ibintu by'akazi abantu baramwe bati kugira ngo umuntu abone akazi ni ikimenyane nuko uba ufite umuntu kurekomanda akakujyana dore ko n'umwanya nakoreraga bashakaga abasosiyali babiri bonyine avuga ntaka kazi ntabwo nakabona mvuga nti ntacyo ariko namenye uko babaza reka rero baze gutangaza amanota muri ako kabwibwi nibajya kuvuga amanota ku mwanya naye na depojo bavuga ati umuntu wagize amanota ya mbere n'uwitwa Haguma Mahoro Marie Rose abantu twari kumwe ba focus barabiza abantu twari turi kumwe tuba batubwira ayo manota ye bawe nagize ibyishimo bitavugwa nitera hejuru ndabyina ku buryo njya ngira n'inkovu hano ku buryo icyugi hari kuri ntunze kuri Jeje Santere Nyamagabe hari icyugi cyakinga kubera ibyishimo n'umunezero no kwitera hejuru nahise nkubita akaguru kuri icyo cyugi ndakomereka ariko ndavuga ati ntacyo nta kintu bintwaye abantu bose ku buryo abo twane baravuze ati mwana kazi yaragakene ariko nshima Imana ndavuga ati none se bibaho ko Imana ishobora kuguha umuntu akazi nta kintu igende nta muntu umufasha akaboko ngo amutware amujyana amugeza ku Imana kabisa ariko ndagira ngo mbabwire nawe uri ufite ibibazo ubwo utese umubyeyi yari yagusengera yagushyize imbere y'Imana njyewe nabonye amaboko y'Imana nabonye Imana itanga akazi umuntu atagushoreye kandi abandi bashaka kuvuga ati udafite umuntu ugushorera ntago wabona akazi ariko mama tukiraho se mwari mwakoze ibizamini muri abantu benshi yego uko mana twari benshi cyane nkubwira ngo hari harimo abamama harimo abasaza hari abantu benshi kuko abaje batwaye mu modoka bafite ababo bakomeye yego hari abaje batwaye mu modoka bazanwe n'abakoroni noneho wowe ibyangombwa byawe none byari binuzuye none ibyangombwa byenye ntibyari binuzuye ariko wari umugambi w'Imana nage Imana yashakaga kugira ngo menye imbaraga Imana ihabwe icyubahiro n'ukuri ibyo bisubiyeho nkabitekereza mbona Imana yarankunze kuva kera irankunda inkorera n'icyo ngiye wari uzi neza yuko ako kazi naragakoze urumva batangaje amanota ndishima ndanezerwa ndangije njya mu kazi ahubwo se kugira ngo byarangire ako kazi nkigakora ubu ngubu nkigakora muri uwo mwaka nibwo badukoreye ibintu by'amahugurwa ni naho Imana yise impa n'umusheri umuntu dukundana muri ako kazi numva yampaye akazi ihita impa n'ishuri haleluya yaje ishoreranye na mina rero urumva ko numva Imana yarabikoze nibwo nahise mbonera inshuti mbona umugabo nyine umutware wanjye subaho papa w'abana banjye nibwo twamenyanye icyo gihe kuko ari mu bantu baduhuguye ariko nabwo ntago nabyakiriye ko akimbwira ati ndagukunda naragukunze numva twazabana kandi twakona ariko ntibirangirira hatari byaye nibyo kuvuga gusa tukabanuka za mama w'abana banjye numvaga pe nari mbikunze ariko nkavuga atari ku uyu musore ntaga mbeshya numva ntago mbyakira nkavuga ati reba we igihe yarangirije yakorera amafaranga reba ahantu akora no mu superviseri araduhugura
ubu yarebye abona mu bakobwa bose nabo bakoranye abona ni ngiye wakunze bicyangwa no kugira ngo mfatirane ndi umwana ukirangiza secondaire kugira ngo azanyicire ubuzima ariko ndabimwemera ko nabonaga ntacyo bitwaye kandi nange numva namukunda ariko nareba nkabona wenda urwega ariho nange nkabona nibihuye ariko ndavuga ati reka byemere ndabyemera byemera ntabyemeye ariko wari umugambi w'Imana nokuri nuko ubwo ngubwo urumva Imana yisi nankorera ubukwe turabana urumva yewe we yari umukatolike ku buryo yaranambajije arambwira ati se wabatirijwe hehe ati usengera hehe ndamubwira ati yewe rero urebye burantana indini ngira ati genda umwana nabatirijwe mu barukore mu RDPR iwacu na abantu bo muri yari ariko yewe nabatirijwe ndu umwana muto afite imyaka 11 sina nabikomeje nabivuyemo iby'ikirokore nubwo nabibayemo ariko sinigeze mbikomeza ntabwo byancisha ati kuko naravugaga ati yewe ninkundana n'umusore nkabona nkunze ashaka azaba umwisilamu ashaka azaba umudive ashaka azaba umugaturika naba nuwo mu RDPR icyo azaba ari cyo cyose yewe nta kibazo mfitanye n'idini uwo muntu tuzabana apfa kuba nkunze nange mukunze ntago idini nzaritsimbararaho ambwiye ati none se ngiye ko nashaka kuzahindura ngo ngusange aho uri uremera kuzaba umukatolike ndamubwira nti rwose ndagukunda nta kintu ntakora ku bwawe ni ngiyewe rwose nzahindura mbe umukatolike kandi barabatijwe mu mazi menshi kandi narabatijwe mu mazi menshi urumva nabatijwe mu mazi menshi ngiye mbatizwa no kugahanga ko nahise njya kwiga kwa padiri barambatiza kugahanga umunsi nabatirijweho nibwo nahere ubukaristiyani nabwo nakomerejwe kuko twiteguraga ubukwe ntabwo bari kudushyingira ufite ubuhamya burebure rwose mva no kuzatuganiriza byinshi uburyo wabatijwe kabiri nuko kuko nyine byagenze nta urumva ntabwo bari kudushyingira ntagize ntabatijwe birumvikana ubwo ngubwo deja nkuko nari narabivuze ko umugabo wanjye icyo azaba ari cyo nzamukurikira ubwo urumva nanjye deja nahise mba umukatolika ubwo nyine ndacyababwira yuko ubwo ikirokore deja naragitaye sinyina kibara naragitaye ubwo natangiye indi myemerere nyine yo kuba umukatolika ariko ndabyibuka ndi muto niga ku Karubanda harije najyaga mbona abandi bana twigana ku Karubanda muri Ecole Notre Dame de la Providence Karubanda ikigo kigama abakobwa gusa hari yayihuye mu mujyi wa Butare kigama abakobwa gusa niho nize niho narangije sekonde ariko najyaga mbona abandi bana babasura ku ishuri ariko abakobwa nkabona bafite amakarite postale aba bakavuga ngo nabasheri babo bayabahaye mpavuga atari ko gye nkabona abandi bana bafite amakarite postari b'abakobwa bakavuga ati ni abasheri bacu bayaduhaye dukundana ariko nkavuga atari ko se noneho mu mutima wanjye ndavuga tumva mana ngiyewe rwose umuntu tuzakundana tuzabana ikimenyetso kizananyereka yuko uwo muntu tuzabana nta nabivuze mu mutima wanjye nta muntu nabiganije ariko igihe cyose nahoraga mbibwira Imana ndabibwira ati uwo muntu nidukundana naza kunsura kugira ngo nzamenye ko ari wowe umumpaye azangurire carte postale yine ndayikunda ariko sindabona umuntu yingurira urumva nanjye ngiye rwose n'abantu bajyaga bakunda kuniga no mu wa gatanu abantu barandambagiraga kuko urumva nakuze ndi umukobwa uvumvumutse abantu bakaza kunsaba nyine ngo tuzabane bakankunda ariko nari navuze ko nshaka carte hari ikimenyetso nshaka cya carte postale urumva hari abazaga ntibikunde bikanga ukavuga utuzaza yitwaje we carte postale ngo ni ikimenyetso kirahagije bikavamo ariko sheri umutware wanjye tubana ubu ngubu we nyine tugikundana nta kintu namubwira ariko nahoraga mbwira Imana ati Imana niba ubona ari we tuzabana koko uzamukorere azagure carte postale azayinzanire umunsi azaza kunsura azaza yizanye ariko buri abantu bima Imana irumva usko buri Imana iturebe kamenya n'ibitekerezo byacu kamenya n'ibyo tuvuga ndababwiza ukuri ko umunsi wa mbere sheri yaje kunsura nakoraga kuri centre de santé ya hano Kinyamakara urumva yari umuyobozi wacu yari umusuperviseur aza kunsura aje kunsura ikintu yanzaniye niki yaje nzanye carte postale wow yambika imana yujuje isezerano carte postale icyo wayisabye mva numva ndabikunze ndavuga nti rwose ibi bintu nibyo mpita nshyiraho vi ni kwa gushidikanya ntako kandi koko nkabona turahuje nkabona turakundana nkabona ibintu byose nkabona turi ku murongo umwe ndavuga tuyo niwe kabisa
imana yangeneye kimenyetse imana irakimpa kimenyetse imana irakimpa umutware rero twarabanye tubana neza tubana mu buzima nyine urumva yari yifashije kubera ko yari umuganga ariko byoroheje bitari ibintu bigize imana iduteza intambwe duhuzima igira ibwo tubona abana iduha kubyana mbega urugo rugenda neza tubaho mu buzima bwiza tubona amafaranga abona promotion tugura imodoka twubaka inzu tubaho mu buzima mbega ubuzima nakubwira ngo bwari bwiza urumva ko mwageze ku buzima rwose ubona bwifatizo rwose pe ubona ku rugero rushimishije numvaga urugero twari turiho navugaga ati uwiteka uhimbazwe kubera ko iyo yajyaga muri misiyo cyane cyane mu Ruhengeri yazanaga yazanaga nk'imodoka n'imodoka ku kazi akazana ibirayi bakamena mu gastock ibirayi bakamena muri stock ibintu by'ibikaroti by'ibishu n'ibyo byose ibyo kurya byabaga bihari nta kibuze habaga yajyaga zanaga karito ikarito yuzuye amagi agashyira hariya ibintu by'imbuto agahaye imbuto agashyira ngiye urumva deja nigaga muri kaminuza nari ntaranarangiza nanye nkiri umunyeshuri kuko twimariye ngiyewe urumva nababwiye ko twamenye ntirangiza secondaire urumva twa imana ikimakaze isi impano umugabo wamumenyeye mu kazi imana iguhaye urumva ngiyewe nize kaminuza ndu umugore mfite umugabo nubwo gure no ngo urumva ibyo byose yarwanaga nabyo abikora ariko aru abe amfite urugo nyine ndumu twabanye neza tubaho mu buzima bwiza nibyo nandi kubabwira ukuntu imana yaduteje intambwe ku buryo najyaga numva inzara idashobora kugera ku muntu ndikwifuza ko dusubira inyuma gato tutaraharenga wasobanurira abadukurikiye nange ndifuza gusobanukirwa ubukwe mwabukoze ryari ese wigaga muri secondaire cyangwa wari uyirangije wari waratangiye kaminuza se warutarayitangira urumva watubwiye ko wize kaminuza ufite urugo ariko ntitwamenye neza niba warakoze ubukwe ukiga secondaire cyangwa se muri cyagiye wayirangije cyangwa se niba ari muri yatamoro watubwiye umuntu yamaraga atari ategereje kuzareba ko bazamufata akabona buruse ya kaminuza ntabwo badusobanurira ko kantu ni byiza ko abadukurikiye bagenda bumva nange mpabereye kugira ngo mbabarize ibyo nange menye nabo babimenye ibyo ntumvise oya nta kibazo kandi nanone abantu bakurikiranye iki kiganiro cyangwa se ubuhamya nibibanezeza mujye mwandika comment icyo mwifuza kubaza mbese ni byiza kugira ngo turusheho gusobanukirwa imana ishimwe ngaho dusobanure kuri icyo kintu urakoze urumva twakoze ubukwe nikaga mu wa mbere wa kaminuza ubwo urumva deja twamenyanye nakubwiye ko nabonye ako kazi ndangije secondaire ariko nitegura kujya kwiga muri kaminuza urumva nize uriya mwaka wa EPRM dufiyansanye yego dufiyansanye tutarabana tutapanga umushinga wo kubana twabanye niga mu wa mbere ngitangira umwaka wa mbere nuko ngo umwaka wa mbere nawize ndi umudamu mwaka wa 2007 nibwo twasezeranye nibyo turaso noneho ndasobanukiwe kandi n'umuntu wese udukurikiye ubwo none habonyeho gusobanura gusobanukirwa ubwo noneho wakomeza intambwe y'ubuzima ugakomeza uduha ubuhamya bwawe buraryoshye urumva intambwe y'ubuzima n'ubuzima burebure ntabwo umuntu yabuvuga ngo aburangize ariko nari mbagereje ku rwego rw'uko hari aho Imana yageze igakora rwose ikaduha buri kimwe cyose nkumva umutima wanjye uranezerewe kera najyaga mbona umuntu ufite inzu wubatse inzu nkavuga ko birashoboka ko umuntu ashobora kugira inzu ye ku giti cye agatunga inzu ye adakodesha ikintu kiba gikomeye kugira inzu rwose ukagira aho gutura nkavuga ati ntabwo ukagira transport déplacement igukorera transport ukajya ahantu bikoroheye ukajya mu kazi ni ibintu biryoshye cyane nkavuga ati birashoboka ko umuntu ashobora kugira inzu ku giti cye imwanditseho Imana rero itanga umugisha mu buryo bugiye butandukanye amafaranga araboneka umutware yubaka inzu rwose pe akora buri kimwe cyose inzu kandi itari mbi nziza ndibuka hari umubyeyi twaba mamishu twajyaga tujya kumusaba tukamuza takomamishu iyo uri mu nzu yawe rwose wicaye mubona nta muntu uza kukwishyuza uba wumva bimeze bite akavuga ati shati ni byiza atuba wumva rwose ufite amahoro asesu nta buri kwezi buri kwezi kuko buri ukwezi kw'inzu ko kwishyura inzu kurirukanka ubukode buraryana buraryana cyane nuko
ukira aho hari igihe ubudafite ibyo kurya wabuze ibyo kurya uri kurwana no kubishaka cyangwa se minivari z'abanyeshuri zabuze abana babirukanye ariko nyirinzi tariki yagera akakubwira ati mpa amafaranga y'inzu ukumva birakurenza ukabura icyo wakora ariko nyine urumva iyo umaze kugera ku rwego ufite inzu ni ikintu gikomeye cyane Imana iba yakoze yego urumva Imana ibiguteje intambwe cyane rwose ndabishimira Imana nabyo nishimwe rikomeye inzu tugera ku rwego tubona inzu tubona imodoka Imana mbega tugeza ku rugero numvaga ibintu ari byiza numva nguwe neza mu rugo mfite umugabo ugunda mfite abana mfite urugo rwiza imodoka twasengeraga kuri Saint Teresa akatsa imodoka mu gatondo akanshyiramo twari tugifite umwana umwe akanshyira mu modoka n'uwo mwana kuko yari yarambwiye ati tuzabyara umwana umwe tuzongera kubyara undi mwana ari uko mfite imodoka ari nuko mfite n'inzu yanjye ibyo twari twarabivuganye twari twarabisezeranye nuko akashyira mu modoka n'umwana tukagenda tukajya gusenga umva nkumva ubwo buzima buraryoshye mbega sinzi ukuntu nabivuga ndamushimira pe yampaye kwenjoyinga ubuzima bwo kuvuga ngo umuntu afite umugabo numva mbega icyanga cyo kuvuga ngo umuntu afite urwo yaradutembera ahari turamusuhuje yubahwe rwose yakoze iby'abantu b'abagabo yajyaga dutemberana katugurira icyo dushaka mbega nta kintu nigeze muburana yaduhaye buri kimwe ku buryo umutima wanjye ubundi wari waramufashe umugeri subwo nabyita iki nari naramugize nk'ikigirwamana ubundi numvaga mu buzima bwanjye nta mufite ntabaho numvaga mu buzima bwanjye nta mufite nta kintu cyagera nkavuga ati tisinkarote yuko yanitaba Imana ngo mubure cyangwa se ngagi nkumva ubuzima bwanjye mbega nabo mwubake nkumva mubuze ubuzima bwanjye ibyanjye byose byahita birangira ndibuka hari umunsi umwe yigeze kujyana imodoka muri controle kugira ngo umve ko ibyo bintu byari bikomeye urwego byari bigezeho yajyanye imodoka muri controle arangije sinzi ngikosa ryabaye niba ari umukanishi wari wabwiye kugira ikintu akora imodoka sinzi icyo bayirize bamera nk'abantu ngo babarize ruswa yari yasizemo amafaranga niba ngo imodoka yari itehejwe amafaranga akaboneka barimo bayicishamo umukanishi wari wayimurepariye ngo niwe wari wayicishemo arike baravuga ngo batanze ruswa polisi nyine iravuga ati ni gute muzana amafaranga mu modoka mwazugizanye muri controle uwo muntu aravuga ati yewe ntago ari ngewe aya mafaranga naya boss sinzi nuko yayashyizemo ariko umupolisi we yaravugaga ngo yayihageje ngafungura ka gakeso k'intuze ngarayamwereka kugira ngo nyine ngatamurega amakosa none aravuga ati bosi se ari he ubwo urumva yarasigaye nyuma y'ikibuga baramuhamagara barangije barabafunga ndategereza umuntu wari ugiye muri controle technique kuko yaravugaga hari misiyo yaragiye kujyamo aravuga ati ndashaka gusiga imodoka yanjye nyikoresheje nkayisiga imeze neza ku buryo nta kibazo nzagira nkayikemura nkayikabi imeze neza ni nayo mpamvu yari yashatse uwo mukanishi ariko nyine haba iryo kosa nuko barangije yari ze saa yine yari yambwiye ati saa yine saa tanu ko bari bazindutse ati ndaba nkugezeho umutege saa tanu ziragera z'amanywa saa sita saa saba saa munani bibaye saa cyenda najya mpamagara telefone ye nkumva nticamo noneho nanjye ndarakara ndavuga ariko Mana uyu mugabo iyi mico atangiye ni yagiye ambwiye ngo ndaza saa tanu njya mu byo guteka ndamurindiriye ntiyahimbiye gahunda ntiyambwira ubu si ibi bintu kuko ndabifata ubuse byagenze gute telefone yayikuyeho numva mbega bimbereye ihurizo saa kumi ziragera saa kumi n'imwe noneho umubabaro uba mwinshi kuko saa munani zarageze ndagenda ndaryama ndavuga ati ngiye ibyo uyu mugabo biranyoboye saa cyenda nkavuga ati ubu se naho baba bamwibye telefone ntabwo yabura nimero yanjye ko ayizi mu mutwe yabura n'umuntu yahamagara akamubwira ati nagize ikibazo iki n'iki nkamenya uko bimeze bigera nka saa kumi n'ebyiri z'umugoroba ni mu masaha 12 ngiye kumva numva umuntu arampa telefone irampamagaye y'undi muntu barambwira ati hano ni kuri station ya polisi Nyamagabe atureba ukuntu waza kuzanira ature umudamu warambere ndavuga ati atureba ukuntu uza kumuzanira ikintu cyo kwiyorosa ati kubera yuko barafunze bafungiye hano Nyamagabe ndavuga nti reka reka nibwo se ni habaye ikise ni yakoze ikise none warabudegwe
ahubwo icyo gihe yarabanjurira akaza bigeze aho nyine ngiye kugira n'agahinda amaze kumbwira ngo babafunze nahise ndavuga nese ubwo ko nta numva nta byaha muzo byatuma afungwa nuko iki none si habaye kibagunze umuntu se byagenze aravuga ati ni ibintu bya ruswa ari maregwa ndavuga nti ko nzi ko gyewe yambwiye yuko ashaka gukoresha imodoka ye nta ruswa zatanga ubwo byaba bije gute ko yaravuga ati gyewe njya numva bavuga ngo hari bajya muri controle bagatanga amafaranga atari ko gyewe ndashaka imodoka yanjye bayicunga buri kimwe cyose ku buryo ibimeze neza bakama controle technique iyikwiriye kuko ati gese nshaka no gutanga amafaranga ibyo bazayirega byose nzabikosoza niyo mpamvu yari yanitwaje umukanishi nuko birangira rero ambye ati uze uzamushakira ikintu umuzanira ushaka ikintu cyo kwiyorosa umuzanire noneho urumva urubanza rwari rukomeye ntabwo rwari rwoke kurumva ni polisi yaregaga polisi yaregaga ikavuga ati umuntu yashatse kuduha ruswa urumva byari ibintu bitoroshye byari grave numva ntawe twe ndavuga ati ndabigenza gute mu byukuri nabaye nk'umuntu utaye umutwe mba nk'umuntu utaye kiribure muri iryo joro rya saa 12 urabizi ko badafuri isuri ifungwa nijoro nahise mfata moto iva ihuye bita ngende Nyamagabe mwiryo jo rya bishyamba riva reba rya shyamba ryose ugenda ngenda kuri moto ntego motari cyo giye yarakiri na make banza baranciye 3500 niba atari bine simbizi mutirangyana ubwo nahamagaye Grand Frere ndamubwira ati duhurira Nyamagabe sheri bamufunze ni kibazo gikomeye tujyane aranga tese ko bwije ariko araza turahura aramperekeza tuhageze bati mwebwe murashaka iki ti dufite umuntu wacu afujya bati kubwira yuko bamufunze iryo joro wahise ugenda iryo joro nahise ntega ndagenda naraye ngenda nzi twarageze mu saa 2 n'igice saa 3 urumva nta n'umuntu usuri ingoro imfungwa ayo hari kuri station ya police hari kuri station ya police noneho umupolisi nyine uwo tuhasanze aravuga ati murashaka iki ndamubwira aravuga ati none se mada ukubizi koko ibyo bintu birashoboka wasura umuntu ufunze ikigina n'ubwo imfungwa yasohoka nuko ndangije ati ahubwo niba hari ikintu oya bamamagara ntibigeze bambwira ngo muzanire icyo kwifuka barambwira ati ikintu wakora wowe ni ukumuzanira ati ikintu yakwifubika nari mfite igitenge nari mfite ndavuga ati basi kugira ngo aze kubona ko nahageze basi mu mumbere igitenge iki gitenge aba ari cyo yifubika urumva musigira igitenge cyanjye afunze nari ngiye kubabwira ukuntu byari bigeze ku rwego rw'uko numvaga nta mubonye ubuzima bwanjye nta mubonye bwahagarara ndangije ndakimusigira ariko nkomeza kwinginga Imana nsenga baza kuzaburana aza gufungurwa ariko urumva bafunzwe ibyumweru bitatu byose yenda kubaza kubakatira ngo bazambare ndangije numva ibyo bintu binteye ubwoba nkajya nsenga Imana nkavuga ati Imana uramutse ufunguriye umugabo nese iki gitangaza cyaba kivuye none natekerezaga ibibazo bikambana byinshi nakoraga ahantu bitaga intyazo niho nakoreraga nkavuga ati Imana waje kumvira abapolisi se hagati aho bakubwiye yuko adasurwa nijoro urabyemerera ta se nari kubigenza gute Grand Frere yarambwiye ati taha uzazinduka ejo uzurebe ukuntu bimeze Grand Frere atanange nta mwiryo joro mw'icyo gicuku cyangwa narageze mu rugo mu masasta cyangwa se sasa urumva amafaranga nyine ngena nyatakariza mu nzira nkubwiza ukuri nakubeye buri gihe ni nkaho ari buri munsi n'akazi nari ngiye kuzakica buri munsi batonze nagiye uhari umusuri noneho nagenda twabura akavuga ati sheri rwose ibyago mbega ukabona nama rya kandi minota yabagari mikeye akambwira ati ibintu rwose byambayeho nanjye sinzi ibyari by'akarira nanjye nkajya abapolisi bakumirwa akavuga ati ariko se aba bantu ibintu byabo nabyo birasekeje pe nkavuga ntiso akavuga ati wowe uri hanze basi kora ibishoboka byose ukore ariko nzabone mvuye aha ubwo rukunda na original nkavuga n'ikintu cyose bansaba gutanga nagitanga ariko shera kavamo na mukecera avuga ati ibyakorwa ibyo ari byose n'amafaranga twebwe twayatanga ni nka umuntu yazigurisha kandi no kuri konti twabaga dufite amafaranga nta kibazo cy'amafaranga usiko kwikubitiro abantu bahise bandi 60,000 umunsi utarashira umuntu umwe niba yarebye uko guhuzagurika aravuga barampamagara ati hari umuntu watubwiye ko ari bubijyemo ati wowe uhereza 60,000 byihuse mpita nikubita kuri populaire nshyiramo agakarita mbikuza 60,000 twarambwiye agati kuka wo
kagoroba ayo mafaranga ni menshi kandi hari kera ukagoroba uraza kubona fungu 2060 ndabifata njyohereza kuri telefone ubanze yo telefone kuko naye hayi uwo muntu nawe ayahereza ngo yagombaga kuyanyoza ubundi ngahamagara ubwo niri winyamagara nyine kuri station sirikira ho ngaho bakavuga batese urindiriye ko gahundi camu ndindiye ko gahundi camu mbona umugora ni none uwo muntu kwa dafungurwa natanze amafaranga uwo muntu kwa dafungurwa natanze amafaranga yangiye bimeze gute kwarangije nyine uwo muntu aravuga ati we ati ndabona byanze atari kihangane ati jo bizakunda mu gitondo mbongera ndabyuka ndatonda njyayo uko byageze ushe arambye ati rero ndabona uzica nakazi nange na mfungiye hanga naba bantu kabutazashobora no kubatunga kandi nange ifunze genda wikarume ugende ujya ku kazi umenye urugo umenye abana nange haburaga gatongo bazame domande banyirukana bakwirukana bera kubwo urumva nari mbaye nk'umuntu utaye umutwe n'arebaga nk'abaga ku mashuri umwana wacu mukuru yigaga kurere na gwera nkareba minerivare bishyura nkareba ubuzima nkajya numva isi mbega inguye nkabona ko ngiye nakorera gudufaranga dukyangiye ayo nakoreraga yararinganiye yego ariko nayo naguragamo imyambaro no gukora utundi tuno kukurumva ibindi byose umutware ya birumvikana umutware adahari byo biba bigoye no nkumva mbega ni nkurupfu kuri ngiye ubwo umugabo atarimo biba bisa nk'ibigoye urumva biba bigoye cyane ndangije rero ubwo ngubwo ariko imana yo kabyara yaje kugira gukinyere ku kuboko kwayo barangije abo bana ariko ayo mafaranga barayandiye ntukine sinamenye nakomeje no guhamagara bipfu busa birarangira noneho nkaza nabandi mu gihe benda kujya kuburana baravuga ati hari abantu batubwiye ko bazabijyamo ibihumbi 250 urabifite aho hafi ati twebwe amafaranga tufite umuntu tuyaha bafite ukuntu bazavugana ati kuko iriya dosiye irakomeye iriya dosiye ni polisi irimo irimirega shareka nkubwira uzi ko twajyaga mu ntuze kuri bari abantu ngo nabashinja cyaha umuntu agashinja umuntu akavuga ati ayo mafaranga rwose yayazanye yari arimo atanga ruswa nkajya avuga ati si uyu mugabo koko ubundi arabivuga yarahari kandi urumva niko kazi ko ndabyibuka rige twigeze guhurira kuri foko muri iriya hoteli ya foko ndangije ndamubwira nta ko se buriya ko washinjaga umuntu kuriya usuko wabivuga ukagira ngo umuntu mwari muri kumwe ukagira ngo yabikoze umureba aravuga ati madaka ari niko kazi kacu niko duhemberwa ati twebwe icyo dushinzwe ni ugushinja umuntu icyaha iyo agize amahirwe akiregura bigakunda safa ariko twebwe ni ukwemeza umuntu icyaha kandi tugashyiraho ibimenyetso ubwo rero biza kurangira ye ubuzima bwawe rwose biza kurangira imana ikoze igitangaza birarangira baramufungurwa agaruka mu rugo ubuzima burongera burakomeza aho naho imana ibishimirwe byo nibwo nagenda nyura no ahura nabyo byinshi mu buzima uhamya bwanje ni burebure ariko uyu munsi ndashaka kugarukira ahangaha nukuri kugira ngo nzagaruka ningaruka nzababwira nibindi mbabwira urumva ubwo ni ubuzima bw'umunezero noneho nzaza urumva ni ubuzima bw'umunezero buguwe neza urumva nari nararetse nabyo gusenga nari narabiretse nasengaga bya nyirarureshwa bira aho ngaho ariko numva nta ari umuntu ushikamye ku mana ngo nyishake neza numve nyishatse ariko noneho ningaruka nzaza mbabwira uko Yesu yampamagaye haleluya nzaza mbaha ubuhamya bw'uko yarebye akabona yuko ibyo ntago bikwiriye nukuri akavuga ati nzagushyira mu bundi buzima bwo kunkora ko yarazwe iki gihe ni iki gihe nzaba ndimo mvuga ineza y'Imana nzababwira uko nakijijwe mbabwira uko Yesu yampamagaye ndumva uyu munsi twasoreza gusa nimujya mubikunda mujye mushyiraho comment mutubwire kugira ngo hari igihe ugaburira abantu ugasanga ibyo bagaburira ntuzi niba ari byiza ntuzi niyo niba ibyo bagaburira biryoshye ukavuga ati se nzongera nteke ntibambwiye ati hano bimeze gutya na gutya rwose hari igitekerezo wajya uduha igitekerezo muri comment ukatwereka niba turi kumwe niba ibyo tubanyuzaho muba mubikunze mfite ubuhamya bwinshi cyane nzajya ngenda nzatuganira ijambo ry'Imana mbabwira ubuhamya turirimbe dutarame hanyuma twamamaza ubwami bw'Imana kuko buriya intego dufite twese niyo kugira ngo tuzabone ubwami bw'Imana urumva muri ibyo byose nubwo nari meze nk'umuntu utazi Imana
ariko muri ibyo byose nabonye imbaraga z'Imana. Nukuri. Urumva muri ibyo byose Imana yangiriye neza. Buriya sinababwiye uko ntako kazi. Nubwo nagakoze kigeze kuvukamo intambara bashaka kukankuraho neza naragiye urumva twagombaga kuzabona. Twagomba gukora ingando mbere yuko tujya kwiga muri kaminuza. Urumva nagiye mu ngando mvugana n'umukoresha wanjye ndamubwira ati yewe ndashaka kujya mu nganda ariko nkeneye ko nzaza ngakora nandi mezi mbere yuko njya kwiga muri kaminuza uramfasha iki kandi nabona ku muyobozi wanjye dukundanye nta kibazo arambwira ati wowe ntugire ikibazo wowe uzagende ngewe nta wundi muntu uzakumbaza niyo bakumbaza navuga ko wenda urumva nshaka kuba nari ntaremererwa konje kugira ngo nyandikire konje ko musiko hari amezi bisaba kugira ngo umuntu atangire guhabwa konje yatangiye akazi atari kuzagere niyo baza bakakumbaza navuga yuko wagiye kwiga navuga yuko wagiye ku rwaso na Faisal ari we wandika urupapuro use n'urwandika urumpe tuzabisobanure gutyo nta kibazo ndagenda ndigira mu ngando ariko ntago yambereye imfura ariko nago Imana yashaka kugaragaza imbaraga zayo ahubwo nkimara kugenda nibwo yahise yandikira ubuyobozi bukorera aho gati dufite umukozi hano uzajya kwiga muri kaminuza mugire mudushakira undi mukozi kubera yuko azajya kwiga mwamaze kubivuga narabikwemereye none ahisa guca inyuma yahisa nc'inyuma ariko nyine Imana ibishaka kugaragaza imbaraga zayo kandi byose bibaho nuko arangije nyine babikora gutyo barabinegosiya birarangira noneho ngiye mu kuva mu ngando urumva mu ngando amatelefone ababitse n'igisirikare nyine ariko twenda gutanda avuga tereka mamagare numve ko ku kazi ntambogamizi yabaye mpamagara umwana umwe twakoranaga ndamubaza ati se ku kazi ntabwo ababimenye n'ibyose aravuga tereka reka ati byabaye ibibazo ati buriya bagiye batubwiye ko bagiye no kutuzanira undi mukozi ariko wenda tubanze uhamagare mabuja umubaze uko bimeze atari ko batubwiye ko bagiye kutuzanira undi mukozi tige ndumva agusobanure wumve niba uzahita witahira ukigira iwanyu cyangwa niba uzagaruka ku kazi mba ndamuhamagaye ndamubwiye ati se ku kazi bimeze gute nta kibazo cyavutse aravuga ngo nyine ngo cyaravutse ngo buriya abantu niba bingo waragiye ngo batangira kuvuga ko ngo wagiye kwiga ngo babona mu kazi harimo icyuho ngo ubwo rero ngo abandi baje muri supervision ngo badusaba ngo ko ubwo batubaza ngo ahuri n'ibyo byose ngo bahita bavuga ko tugomba gushaka undi mukozi baravuga ngo bazaduha undi mukozi ariko uzaze tubivugane tubinegosiye twumve uko bimeze twumve niba hari igaruriro ariko ubwo we yari marima kushinga ngo arebe yuko byagira vuba ngiyewe ngahita mvamo ndangije ndaza n'amavarize mvuye mu ngando ndahagira umukozi yari ataraza ariko ibaruwa ye bari bayaktivye yenda kugira ariko hakaba hari umuntu nkajya sirikira kujya kubaza nyine ibyako kazi kanje mpageze barambwira ati se ko wowe wagiye use wagiye udasezeye akazi kandi zikuzi kuzajya kwiga ati umukoresha wawe pari we watubwiye yuko bakeneye umukozi none akaba arimo akohereza uragira ngo tubigenze gute ari mana aragutuma ko ngo bigende gute ngo uzutubwire ati dore umukozi wundagiye kuza mu kazi niba mwari mwavukubyumvikanye iyagukuvura ko twebwe nta kibazo twari dufite tubusaye kutubwira ngo dukore iki noneho hakaba hari umumama twari tuziranye yajyaga mbona mpasirikira ndi mwibyo bibaza kambaza tamakuru nimeza ariko sinamubwira ibyo ari byo noneho haza gukorwa inama babivuga baravuga ati hari umukozi ukora ahangaha yagiye mu ngando n'ibiki byose tugomba kumusimbuza uyu nguyu bazana ibaruwa nyine yiwe imujyana mu kazi baravuga ati ni ukuzabijyana kwa prefe bakabisinya uwo mukozi akazaza mu kazi noneho uwo mubyeyi yabyumvise yibuka yuko yajyaga mbona sirikira aho ngo kuko yaranza itanumaho igitaraganya inama itararangira kandi iyo nama n'uwo muyobozi wanjye yarayirimo noneho uwo ngo ko yari umuyobozi mukuru akora ku rwego rwa region sanitaire ahita ntumaho arambwira ati atuma umuyobozi wanjye ati bwira Rosa akore ibishoboka byose uyu munsi turare tuvuganye urumva ngewe nakoreraga za kinyamakara n'indi kinyamakara ariko we yarari ibutare kwita urumva n'amafaranga nene arayamariye mu ngando ndahita mbwira arambwira ati rero witegure ati Francoise yambwiye ngo aragushaka ku buryo murara mubona none se urabona nagera ibutare gute aravuga ati nta kibazo ninza ndaguhitike ugende umurebe muvugane
ariko we yari yaciye ku ruhande nambwe ati se buriya runaka ntimwabamuziranye ku buryo amaze kumutuma ati ntimwamuziranye ku buryo wamubwira akakunegosiyira kakaze bakakagusubiza mu ndamubwira ati rwose niba byakunaniye wowe ndabona nta kundi nyine ubwo nzitahira nta kindi kintu nakora nta kintu yankorera nuko ariko itambwira ati hoya uzi kugenda ninza ndaguhana ati kimushakire n'umumotari ugenda uje kumureba barebe ko hari icyo bakora urumva inama yari yanzuye bwari buki mu gitondo ibaruwa y'uwo nguwo bayisinyisha ubwo nuwari waratsinze wari muri ba bandi bagize amanota yo hasi ariko yaratsinze batafashe bahomba guhita bafata ibaruwa ye bakamuha umwanya akajyama akabari gukora nuko barangije nyine iryo joro naraye ngenda hari umumotari waje kuntwara mu ijoro ibaze kuva ikinyamakara tiriri na moto uwo mumotari yanywaga itabi agira gute tugera ahantu ahantu niba ari mu gako araparika moto aragenda arambwira ati nge ngiye kwinywera byeri byari mu ijoro nka saa yine aragenda afata anywa inzoga anywa n'itabi aragaruka aranywa umutima nanjye ndavuga ati uyu muntu naniga ariko twari tuziranye nyine nuko arangije arangiana aravuga ati ndahazi kuri uriya mudamu ati ndahakujyana nkakugeze nko mu masaha ine n'igice hafi saa tanu banza benda kuryama bagiye nko kuryama arangiana araparika ku urwo rugo ndinjira nyine barangira arambwira ati ko nagutumye uko ari kubera icyo utaje navuga ati se ko umuyobozi yaje nyine inama irangiye akaza atinze ko aribwo umumotari bazanye ariwe yahisampa ukumva uwo mumotari bari bazanye n'uwo w'igisare nyine niwe yahisampa ahitama n'amafaranga nyine barangije yangeza aho ngaho barabinego nyine arambwira ati rero inama numvise bayikora gutya na gutya arambwira ati kuki wahisemo gusezera akazi ati kandi atu ntiwari kuba waranakoze nandi meza ngahe ati kwiyo bagitangira muri kaminuza nta bintu byihutirwa ameza atatu cyangwa ntiwari kuba ukonye mu mushahara ukagura ibyangombwa byose ukaruhura n'umukecuru mutekerereza byose uko byagenze arambwira ati rero wowe mu gitondo uze tuzindukane ku kazi ndakwereka umuntu ubishinzwe ugende winjire mu biro bye bavu ati winjire mu biro bye ubimusobanura ubwo umubwira uko utazajya kwiga muri kaminuza ati kuko numubwira kuzajyayo bizagira ati umubwire yuko wasuspanze kubera ko umukecuru wawe inzu yaguye nyigisha kubeshya nyine ariko urumva nibwo buryo yarampaye kugira ngo umubwire ati jyewe umukecuru wanjye inzu yaraguye ntago nasiga inzu yaraguye nahisemo gususpanda nzajya kwiga umwaka utaha ndashaka gukora akazi kanjye ati bakaguye kuko waragatsindiye narangije nyine ndavuga ni nta kibazo naraye mu iryo joro aho naraye nsenga mvuga ati Imana ubu wankorera igitangaza nkabona nsubiye mu kazi kanjye naka kazi ko ari wowe wakampaye ko wakampaye mama nta ruhara bigizemo nta ukomeye nkakabona wamba bare ko n'ubu ngubu ureba kageze mu marembera kanciye mu myanya y'intoki nkareba nkazakavamo ngaseze ko iyo uhaye umuntu ikintu utakimwambura wamfashije nsenga Imana naraye ntasinziye pe nkanuye ninginga Imana Imana yumva gusenga kwanjye mu gitondo turabyuka tuhageze nkikubita kuri uwo muyobozi bari banyeretse hari ahantu hejuru mu kayetaje ndurira ndagenda ndabibwira arambwira ati hoya ati abantu mujya kwiga muri kaminuza mutwicira akazi muraza mukaka akazi mugakora ukwezi mukwe mugahita mugenda nguhaye uyu munsi tugenda ujye muri kaminuza nutanzanira ibaruwa igaragaza ko wasuspanze ibaruwa yarayinyereka muri sinyateri ngiyi ngiyi ugomba kugusimbura ni umuntu witwa gutya na gutya ibaruwa ye ngiyi nari kubijyana uyu munsi ariko ngenda ushaka iyo baro yerekana ko wasuspanze uyizane hanyuma iyi ndayikuramo ubundi ukomeza akazi niba bitari ibyo uyu munsi ndabyore nguha ejo nzayijyana nurara utabinzaniye mbona ko birangiye ndangije ndamanuka ngera hasi mpita mpamagara wa mama wari wanjye ndamubwira nti yewe n'ibintu byanze ndireka nitaye ntakubwiye ngo iki ndamubwira narambwiye nyine ngo nintaza niba ari ko na suspense ntundi se niyo nayishaka ko nta na suspense ubu nayibona ndamubwira ati nyine byanze buriya ho iyo ibintu bikomeye bigeze aho ubona mu marembera birangiye buriya Imana irakora aho imbaraga z'umuntu zirangiriye iz'Imana ziraboneka ubuzima bwanjye nagiye mbona imbaraga z'Imana mu rwego rukomeye ndumva ko aho hantu hakomeye ni nko mu gihe cy'Abayuda hamuntu yagiye gusaba Mordekai rwose namanutse nimaze kukikuramo ariko nkumva mfite ikimwaro cyo kuzajya imbere ya mukecuru narakoreye amafaranga nkazamubwira ngo uzamburire ibi nkazajya muri kaminuza hari ibintu ndimo musaba nkumva mbega biragoye ariko narasengaga ngashyiramo n'amarira nkinginga Imana noneho rero uwo mubyeyi ikintu yakoze yaragiye yarambwiye ati guma aho hasi ndaje
mu byukuri kugezana n'Isa ntabwo nzi ikintu bavuganye yaragiye bo nk'abantu b'abayozi nyine barabivugana baraganira sinzi uko babigenje arangije arantelefona arambwira ati giye mu kazi ndavuga ni none se ndajya mu kazi gute ko yambwira arambwira ati ariko ibintu by'amahane uri muteza nibiki niba udafite icyo ubwire nyeguhe ugende uje mu kazi ukore. Oh, haleluya. None ndavuga ati ibi bintu mera nk'umuntu ubonekewe ndavuga ati ibi bintu kuko birashoboka ndavuga tokerekana Imana igusubiza mu kazi Imana isubiza mu kazi urumva se sikatari kagiye niyo mpamvu rero ikintu wabonye wakuye uwahawe n'Imana Imana irakikurindira kibari cyawe ntago Imana yakikunyaga gutyo ntabwo satani yapfa kukinyaga gutyo waragihawe n'Imana urumva ku kazi ko nari nagahawe n'Imana ninginze Imana Imana ikansubiza mu ko ubwo nyine nari ngarutse nyuma gato kugira ngo mbabwire imbaraga z'Imana. Uri Imana yagiye kurindira mu byo yaguhaye kugirira neza. Imana yagiye ibindindiramo. Rero urumva reka mpagararira aho ngaho ni byinshi ntabwo umuntu yabivuga ngo birangize tuzaje tugenda tuganira gake gake ya tuzagenda tumenyana. Reka rero nsoreza aha Yesu nabaho umugisha ariko sinasoza ntashimiye abakunzi babaragwa Family TV rwose hari abantu ba telefona bakampamagara hari abampama rikodi hari abampama message bakambwira ati felicitation ati courage ati mani gushyigikire abo ngabo bakunze baragwa Family TV ndabashimiye mwese abamaze gukora subscribe mudukurikirana umunsi ku munsi rwose Imana ibaho umugisha ndabashimiye Yesu nabaho umugisha murakoze cyane mutumirwa wacu bakunzi babaragwa Family TV mwari mudukurikiranye tureba ubuhamya bwa mwene data mushiki wacu ndagira ngo mumfashe nawe tumushimire Imana iguhe umugisha mu izina rya Yesu yaduhaye ibintu byiza cyane urugendo rw'ubuzima tubwiye amagambo akomeye kandi meza ni byiza ko iki kiganiro ugitangira ukagisoza nibwo ugenda umenya utuntu kutundi umenya akantu kandi umenya ubuzima umenya imbaraga z'Imana Imana rero imuha umugisha cyane ni karibu rwose kongera kuduha ubundi buhamya ukomerezaho kugira ngo tumenye neza uko Imana yagiye ibana nawe mu mbaraga nyinshi kuko iki gice kirakomeye cyane cyo kutubwira uko Kristo yongeye kukugarukaho akagufata akongera akaguhamagara wari warabivuyemo ugasubira mu nzira Imana yacu ishimwe rero ndagira ngo mbwire abakunzi babaragwa Family TV bari badukurikiranye iki bintu biraryoshye birimo mwuka wera nawe ushobora kuba ufite ubuhamya ushobora kuba ufite ijambo ry'Imana wifuza kugira icyo ufasha kubadukurikira rwose ni karibu abaragwa Family TV wahamagara kuri nimero ubona kucyigisho hanyuma ukatubwira ati imperere ya hanaha tukavugana ugatanga ubuhamya ukigisha kuko intego dufite ni uguhindurira abantu kuri Kristo ni uguhindurira abantu benshi kugukiranuka tukabazana kuri Kristo abandi dukijijwe tukagenda twongera na imbaraga tugafatanya uru rugendo tukazarurangiza mu mahoro dushimiye rwose umutumirwa wacu Imana imuha umugisha kandi namwe niba ibi bintu mubikunze mujye muduha comment mutubwire ati turi kumwe muri abantu babagabo cyane ku bantu bakurikirana ibyigisho byacu bagakurikirana ubuhamya ni ibintu by'agaciro Yesu rero aguha umugisha mukozi w'Imana reka turangirize aha dusoze nubugaruka naho ubutaha Yesu abaho umugisha mugubwe neza amen. Shalom shalom.